Ese baby? Meze neza. Amakuru? Amakuru ni meza. Njyewe niyemeje gusohokana, narabyiyemeje. Kuri ubu ngubu abantu badukurikiye batazi ahantu bashobora gusohokera, bashobora gusohokana abakunzi babo, mujye mumbaza, mujye mutwandikira muri comment mumbaze. So aha se urahabona gute noneho ko ngiye niyemeje kugutungura nkajya nkusohokana ahantu? Wowe wundi mbona uzansaza. Ugenda unungura. Uzi ko ntajya, ntabwo wishimye? Njye ndishimye ase burya buri munsi nzaze mpora ngira uku nguku nyine niko meze. None se iyo tutari kuri kamera gatari uko bimeze? Oya, wimbeshye. Iyo tutari kuri kamera ntabwo ari uko bumeze. Ah. Oya. Gusa nyine hari Maze mba n'ikizuba. nagerageje kwisanzura. Ariko nyine ntabwo buri munsi umuntu ahora ameze neza. Kuki utamera neza se kandi umfite? Aricyo nibaza, igituma utamera neza umfite ni igiki? Ubu ndaje mere neza ubu ngubu. Kubera ntuzi wari wambuze? Yego. Nari nagiye he? Nakubuze. Ntabwo twaramukanye, ntitwirirwanye. Nyine nakubura umunota umwe. Ah, rero hari abakunzi bacu, sinzi niba ujya ubibona, muri video yashize twauploadinze, baravuze ngo ufite ijwi ryiza, ngo uvuga neza. Barabashimiye cyane. Warabibonye? Eh, narabibonye. Ngo uvuga neza, ngo ibiki. Koko se niko biri? Nawe niko ubyumva? Cyane cyane. Njye mfite umugore wihariye, mfite umugore wihariye, barabizi. Yangize ngo nawe ntabwo ariko ubibona. Njye mfite Abandi umuntu baragushimira, wowe ntugire. Singire gute? Ntubibone neza. Ku buryo njye ntabibona? Nyine nibyo ndimo ndakubaza. Oya, abo bajya kubibona narabibonye kera kera. Ese ko ndeba ugiye kuzansaza kubera kunsohokana surprise ndakuka? None se hari ikibazo se? Ibi umukunzi mwiza n'uwo basohokana, cyangwa se umuntu uzi gukunda neza n'usohokana umukunzi we. Gusa nyine ndabyishimira kuko biruhura no mu mutwe. Ayo aho wari urushye iki? None ntabwo umuntu aba akeneye no kujya ahantu hatuje. Wari urushye iki nyine hatuje se? Urushye iki? Nabura mbona. Erega abantu, umuntu uruhuka ni umuntu ufite icyo arushye. Oya. Urushye iki wowe? Ntabwo nabura nyine igituma nduhuka. Ese wowe watekereje kunsohokana aha ngaha tuje kwishima gusa? Eh, tuba tuje kuganira, kuruhura mu tuje kubwira abakunzi bacu ko tumerewe, tuje kubabwira buryo ki nyine tunezerewe, tuje kubereka ahantu hagiye hatandukanye nyine basohokera nabo. Yego, bajye mujye musohokana abakunzi. Ntimukagire ubugona, ntimukagire ubugona. Amafaranga niyo twaba dukeneye gufata umukunzi wawe, ariko ntimuyinywere. Niko biba bimeze. Niyo wamugurira fanta, ntimuyinywere mu rugo. Si biba Nta ari byiza kibazo. rata Nta pe. kintu biba bitwaye. Ibyo biba bibaye. Biba bibaye. Nta kintu biba bitwaye rwose. Uriyumva ute se? Sha, njye meze neza, ariko hari uruzuba rwinshi rwinshi, no mashyushye byatari. Ikuremo umupira cyangwa se ndi Ah, we nshuka sha, nkuriremo umupira kuri kamera. Biba. Hari ikibazo se? Mwebwe abahungu rega nta kintu abakobwa ni twebwe tuba dufite ibibazo. Muba mufite ibi bibazo. Ego komara, ubaze nakuramo ahangaha kuri kamera, we wakuramo, ni ibintu bisanzwe. Ariko murikunda mu bintu Ese akenshi byose, cyane, murikunda mu reka bintu byose. nkubwire. Nko muri siporo, umuntu ajya kubona ukabona yikuyemo rwose, arimo arisanzura, ko nk'umukobwa ntabwo bishoboka. Nonese ikikubuza gukuramo ni igiki? Ko aricyo nibaza igituma udakuramo umwenda. Ariko nawe Nibura. ndakeka ko ubizi. Ntabyo nzi, sobanurira. Urabizi. Sobanurira. Basi iyo kari bisite wambaye, si ibyo birumvikana wakuramo. None urambwira ukuntu uzareka amabere hanze. None se ubu uyahishane, ninde utazi amabere ubu uyahishane? Noneho nkuremo. Nkuremo. Kuramo, ahubwo se watinze kuramo. Data ngo burungu y'abankunda arimo arambwira ngo nkuremo mbereke. None se niba bizi? Ntabwo ni ibyawe. Ni ibyanjye se? Ni ibyawe. Erega biryoha bisangiwe, biryoha bisangiwe. Mwabyumvishe ubwo namwe. Nkagufata nkayewe, nkagufata. Ubu se ngenda ndamutse ngiye ahandi wankorera iki? Numva reka mubwize ukuri. Ntacyo wankora. Cyokoza Ubuse wankora iki? Nakumirwa gusa, ni ukuri pe, kandi nta kintu namuretse. Ese Nakubwira. bibego, hari umuntu wari wafata hari umuntu mwigeze gukundana ukamufata yaguciye inyuma? Byari byakubaho? Oya, ntabwo byambayeho. Okay. Imana izagufashe ntibizakubera. Menya ariko narakundana cyane, ariko noneho kwitiragoye. Bigenze bite? Utabivuriramo. Tubwire, Oya. Tubwire. Warumvaje ruguru mwize gukundana. Nyine tubwire iyindi experience wari ugiye kudusangiza. Erega ni byiza, hari abantu bungukira ibitekerezo mu rukundo rwacu, hari abigiramo ibintu byinshi. Ese mbyibagirwe. Niba ufite akantu wadusangiza, tubwire pe. Ni ukuri ndabyibagiwe. Ubyibagiwe se? Ndabyibagiwe ko wowe wabitubwira, nimba ufite wabitubwira biri seriye. Njyewe nta kintu kirenze uretse kuba narakunze cyane bikaba too much, nkaba nongeye gukunda ari uko nkubonye. Ariko reka nkubwire, akira nawe banza nyine no fanta. Ibibazo bite? Njye ntabwo nanywa oranje baby, biri seriye. Oya, banza uyinywe. Ntabwo nanywa Banza oranje. uyinywe. Kubera ko ikonje cyane. Oya, banza uyinywe nawe wumve ukuntu imeze. Byose bibaye iki? Ndakira, nicyo nashakaga rero. Ese burya wawe nisangize gusa. Arekura, ariko abana, abagore, kuki mugira udutriki twinshi man tuturutse? Ah, biba ari byiza. Okay, nanjye reka nkunyweshe nabi, akira. Yaze. Akira. Mwana we, matera abandi ishyari ariko. Bande se babasohokane n'abakunzi babo? Akira. Uzi ko ibyo kunywa ibikoresho. Oya, si wowe se ugira inda nini? Ngo. Si wowe ugira inda nini uze? Tega nkusurize basi. Ubonye kunywa iyanjye biri bukumarire Ngo iki? tega nkusurize. Ese mbe wajya ubaga pe? Shana, reka nkubwire, ubu Guys, nakugurira eshanu. ntimukagire umugore, eh? Urahita wungurira eshanu. Ntimukagire umugore ufite inda nini. Ubu se nk'ubu anyweye iyanjye. Reka nanjye biranze. Kandi ko wa mugani. Sinzi se. Wa mugani uzajya ugerageza unywe ibyato. Niko bimeze. None se? Ni sawa. Ayaya. Mwana we. Noneho wampaye fanta ikonje, wowe ishyushye, noneho kandi urimo ngo uranashyushye. Oya, nanjye irakonje, irakonje nuko atari cyane, ariko irakonje. Nrenga ibyishimo. Ndabona nta vibe ufite, ubu nakisubirira mu rugo. Oya, ntabwo wabinkora. Ndabona nta vibe ufite. Sha, ndazifite pe. Mbese ukumva utandwemera, urabona icyahindutse? Rimwe na rimwe hari igihe uba ufite vibe. Se ubundi kuki iyo dushyizeho cameraman ibintu byawe byose bihita biba roki, kandi twaba turi inyuma ya Eh, kamera uba nsakuze? wasaze? Urashaka ko nsakuza? Eh, nta Mba kibazo. ntako nagize rata, nasakuje. Ganiriza Areke abakunzi kumbeshyera. bacu, ganiriza abakunzi bacu, ugire akantu babwira. Usakaye. None se None ntabwo nasaba kubabwira ko mbakunda. Ikirenze kuri Nawe ibyo? babwire. Ikirenze kuri ibyo? Ikirenze kuri ibyo, ntabwo twabura kubashimira kuba badukurikirana umunsi ku munsi, bakigomwa imirimo yabo. Sigara ubabwira nze. Uri kumva? Sigara ubabwira. Rero ni ibyo kubashimira, ari nabyo kwishimirwa cyane. Turabakunda, ntabwo tuzabatererana. Ndumva ari ibyo, naho ibindi araje abivuge. Garuka yo kuvuga ibanguka, amagambo yanshiranye. Amagambo yagushiranye ngo bagira ngo uritonda rero. Yanshiranye. Guys, twe bebe wanjye yansabye kumuzana ahantu, ariko aho hantu we yanyiyemeye, arambwira ngo ahantu hose muri Kigali arahazi, ngo yagiye hasohokana n'aba boyfriend be. Ewe shobi, watse kumbeshyera. Ndangije ndavuga nti rero Reka kumbeshyera kuri kamera. Nkanjye reka nze mutunguze ahantu atazi, aha hantu n'umuntu uzahafombora mwemereye amafaranga, umuntu uzavuga aha hantu turi mwemereye ibiceri. Mubaze rero ngenda. Asige momo ye mu inbox, asige momo ye muri comment. Sha nzayamuha. Yego. Nzayamuha biri seri. Reka nanjye nzahavuge. Aha hantu ni heza mani, bajye bahasohokera. Heza rata. Bajye bahasohokera. Turabatuye. Ikirenze kuri ibyo rero, navuze nti reka muzane hano ha boro turebe. Yageze biramucanga. Byanancanze byo. Yageze biramucanga. Kwa kwisanzura nabaga mfite. Byamucanze guys. Byacanze. Nimubona ukuntu iyi video utuje, ni uko byamucanze. Ako simani. Byagucanze. Mpaguruke noneho nisanzure njye ku meza. Ugomba kwisanzura ukaganiriza abantu bacu, ukababwira ati guys. Nirekuye. Ntabwo birekuye. Nirekuye. Noneho hano hantu. Hano hantu hari abazungu gusa, mba namuzanye mu bazungu. Urumva uri nujya kuba umugabo nyamugabo, ujya usohokana ahantu umugore atari bubashe kuvuga Ikinyarwanda cyangwa avuga Icyongereza, kuko arizo ndimi benshi dukoresha. Hano hantu namuzanye hamucanze, ni mu bazungu gusa, nta ngo asabe fanta, byamucanze. Namwohereje ngo ajye kuzana fanta, kuko abaseriveri baha bose ni abazungu bavuga, ariko biba byamucanze. Ariko si ugira ngo erega ntabwo nazajya murana ubusazi, mba ngomba no kuba mwitonda. Wansohokanye ndetse yonza n'ubusazi. Uburyo wazana ubusazi no kunda se, I mean ukazana ubwitonzi kunda, erega turaziranye. Uraje uvuge nkumva nkarimo arambwira ngo arashonje. Oya, ubwo ntabwo ushonje, gusa wari ufite inyota kandi nanjye nari nyifite. Noneho fanta irakonje bana. Siyo nziza se? Niyo nziza. Ntago wayishimiye nayo. Ase niko kiwanzaniye oranje. Erega abakobwa b'amasugi munywa oranje. Niba utari isugi bivugira. Niba utari isugi bivugira. Niyo noneho ikintu cyatumye mbona ko utari n'isugi. Ikintu cyatumye menya ko utari n'isugi, baza ko yayinyweye ikamubihira. Ese ubundi wataye ubusugi ryari? Wataye ubusugi ryari? Aho ngaho ntabwo ndi bubivuge, nushaka ukora iki none. Ese watuganirije, hari ikibazo kiba kirimo, tubwire. Urumva atarimo aranshyirishamo. Gute se? Ndagushyirishamo kuri inde? Basi akantu ka fanta reka tukave. Ndagushyirishamo kuri inde? Kari njye muntu. Ninde muntu uri bube mushyirishijemo? Ese urimo uravuga ngo urataye ubusugi. Nyine tubwire, wabutaye ryari? Ndumva atari ngombwa kwivugira aha ngaha kuri kamera. Wese wataye umumanzi utambwiye igihe watereye umumanzi. Ese wabimbajije? Ngo bimbwiye. Nabutaye 2017. 2017 mu kwa 9 mu kwa 10 gutyo, niba nibuka neza. 2017? Yego. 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 Iyi ni 2019. Yabawe. Gute ndetse gosetse? Ntabwo ari byo. Kubera iki? Ntabwo ari byo. Kubera? Okay, sinari mpari ubutaha, ariko ndabibeshya. Tubeshye. Nyine bashaka ko mubeshya, reka mvuge ndetse 2019. Muranyemeza ibintu ego. Byari byagenze bite? Hari habaye iki? Sishe wambabarira. Ese nkubabare iki? Turimo kuganiriza abakunzi, hata kumubaza ibi ni ibibazo bisanzwe. Ushobora kuba ufite amatsiko ukabaza umukunzi wawe Wambaza ikindi nyine byari byagenze gute? Ntabwo ndi bukwange, humura. Se ubundi wabishobora? Ntabwo ndi bukwange ko n'ubundi nagusanze utari isugi. Urabizi neza. Nose nigeze nsanga uri isugi? Njye ntabwo nasanze uri isugi. Mwana we, banjye ndatashye. Utaha ujya hese? Niba akira rero ufata ibyawe ngo Iki se duse genda umukobwa. Iyo fanta nayo nshaka kongera kunywa. Nkaho ndi umukobwa kubera iki se? Nyine warabutaye, ibyemereye, nta kibazo. Ubwo nyine Ndayumva. Nabirenze, sibyo? Si wabutaye se? Okay, niba warabutaye tubwire, ni tubwire uko byagenze. Nyine byagenze nkuko n'abandi bigenza. Gute byagenze? Bite? Uko uzi nawe wabikoze. Nabigenje neza, wari uhari. Tubwire uko byagenze, ntatubwire uko byagenze, tumenye ngo Nyine kuko rero byarabaye, birarangiye. N'ubundi ndabivuga Data mbisubiremo. simubizi. N'ubundi ndabivuga mbisubiremo, nasanze utariyo. Nyine nibyo nese njye Byagenze ndashaka- gute? Tubwire nawe story uko ndasanze byagenze. utari. Ndabizi, njye nabikubwiye, njye barabizi, hari n'inshuti zanjye zibizi rwose. Njyewe nakoze ikintu ndakivuga. Ntabwo ushaka samutwa, mureke mbabwire. Tubwire. Siko ni TS. Utitizwa n'iyi? Ariko ibyo bintu kumbaza no kuri kamera. Ntazo bitwaye iki? Okay bébé, ngamba ndagukunda basi. Genda. Ngwino twiyunge Sha basi. nawe niyunga Reka nawe. twiyunge. Oya, keka n'undi no fanta. Nkayishyira heza, ubu wamaze kuyinywaho, wayipfundura, ntabwo wayemera. Basi yijijishe nk'isugi, uyinywe uyimaremo nk'izindi sugi zose. Nyine nawe yanayiguze, umenya nawe arimo aratuma nanayinywa, umuntu ushaka kuyinywa. Ah, kare do, njyewe iyi ngiyi barabizi, bare basubire no muri video yashize, iyi ngiyi. Nese ngiye kuri Tanzania citron. Njye ntabwo ari citron, ni pineapple. Pineapple. Nese ko Tanzania citron. Reka niki. Nari nzi kuri isugi. Ehe. Ngo Sawa. Okay, ngaho fata hano basi twiyunge. Ntacyo mvuze. Wakivuze se? Ntacyo ndi buvuge. Wantwara iki se? Nagukora iki? Wantwara Aho iki? se nakugira iki? Kutananyaga ntabwo byagukundira. Okay bébé, reka mvuge ngo wakoze ku kwemera ko nkuzana hano, nubwo wari wanyemeyeho ngo Kigali yose urayizi, ngo amahoteli yose yo muri Kigali urayazi, gusa hano ndabizi ko hagukome. Ntangiye amahoteli yose yo muri Kigali. Eh? Si urumva ukuntu arimo arakabya? Njyewe wanyemeyeho ngo yose urayazi. Mana we. Ngo nta hantu utaragera muri hoteli, siko wambwiye ngo nta hoteli n'imwe utarakandagiramo. Eh, ese ko ntabatitiye? Numva ubu numiwe. Urumva, reka nkubwire, okay basi. Ubundi reka nkubaze, nimba nanabikubwiye rero, nakubwiye ngo uze ubivuge aha ngaha. None se kujya muri hoteli ni ikibazo ku buryo natinya kubivuga? Mana we, reka nkubwire, ntacyo mvuze. Kujya muri Ariko nanjye ni ingaruka buretse. Ahubwo reka nkubwire, reka dushimire abakunzi bacu badukurikiranye. Videwo zo ni akagaruka, ni agahoraho. Ubuzima bwacu ubwo ntituzigera tububahisha. Ubwo twahisemo kubereka, tuzajya tubibereka kandi biraryoshye. So Ni reka meza cyane. Reka mbabwire ngo murusheho kudukunda, mukore subscribe. Bébé wanjye, kamubwire amagambo meza, sibyo? Ndabizi urayakunda kubi cyane. Reka mubwire ngo ndagukunda. Urakoze. Nzahora ngukunda. Murakoze. Naranagukunze ndabikubwira, nubwo isoni ziba zakwishe, ariko Ah, ntabwo nta zagiye. kibazo. Gusa nyine ndagukunda, nzi neza ko uri umugore mwiza nahisemo kubana nawe kandi ntabwo mbyicuza. Uri intangarugero, hari icyo urusha abandi bose nagiye mbona n'abo mbona ubu. Icyo mbarusha ni ukubera ko tubana, kubera icyatumye tubana nicyo cyampaye impamvu zo kuba mbona ko baruta. Yego. Reka dushimire abakunzi bacu, mbabwire ni mwakoze.